ninjoro byara ibigenze gute none ninjoro rero naraje maze kuza ngiye kuryama ahera ko azana abana bahera ko barankubita nawe arankubita bajya no mu maguru yanjye bagakurura arashaka kunyica nta kindi kindi ashaka kandi bimaze igihe bimaze imyaka nk'itatu Uyu ni Habyarimana Emmanuel urimo kurira Gatabazi utuye mu mudugudu wa Gatare mu kagari ka Gasharu akaba ari mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ni umugabo w'imyaka 10 n'umugore aho kuri ubu ngo bavuga ko azigirijwe nyuma yo guhozwa ku nkeke n'umugore yishakiye ndetse bakaba bafitanye abana 10 ngo kuko badahwema kuri arabamukubita ndetse rimwe na rimwe akarazwa rwantambi ngo dore ko yanakatiwe inzira igomba kuzajya imugeza mu cyumba ryamamo atayinyuramo ngo ubundi akaba nayimbwa yaboneye kumugeza maze igihe ki bankubita ngo nimva hangaha ngo bantu ngo gendiriya hirya ngo nata nintava ngo azanyica ubwo barafatanye na nabana bakankubita cyane bagashaka barambwira ngo bazanyica bambwiye inshuro nkesha kandi nabibwira abayobozi ntihagira ikintu na kimwe bakora kuri icyo kintu umugore mu murangiye kigana gutera umushakanye tumaranye imyaka 30 mubyaranye abana babana bangahe tubyaranye abana 14 arashaka kunyica ari kindi sanye ashaka kunyica arashaka kunyica rwose mu gahinda kenshi asaba ko yakagombye kuhabwa gatanya akagabanywa n'imitungo ngo ubundi byashaka akajya mu ruze rero ngo kuko ari cy'umuryango wamuhitiyemo nako natatse bangubite cyane nahanga amaraso yarahari nahano rwose buduri akaboko katimbye nahano ubusindi kumira nk'umuhogo aho se yakunyigaga eh yanikaga ashaka kunyica yaravuze rero ngo ngiye nagufungisha ngo ubuzima bwawe bukarangiriza muri ngereza ahora nyine buri munsi aza ashaka ankubita kugira ngo ni mukoreho nyine ahere ko ahuruza nyine ubwo rero bamujyanye nijoro bamaze kumujyana bamugejeje hari hirya arirwaza ahera ko baramugarura baravuga ngo baraza kuza kubikemura nategereje kuva mu gitondo kugeza muri aya masaha nta n'umwe nari nabo kuri ubu ngo bari hehe madamu wawe ari hano mu nzu mumberanye gute nyine kuva yagukubita nijoro agukurura n'ubugabo noneho yari ari kunkuka mukanya yari ari kunkuka ngo nta kintu na kimwe ngo ibyo byose ngo nta kintu bizafata nta kintu bizafata yaranyishe neza usibye agahinda kagaragazwa n'uyu nyirubwite n'abaturanyi be babishimangira muri ubu buryo murakoze ngiye nitwa Mukeshimana ndetse nkaba ndi umuturanyi w'uyu muryango duteye hano inyuma iki ni ikibazo kimaze igihe kitari gitoye kimaze imyaka myinshi inzego z'ubuyobozi uko zagiye zisimburana hano mu nzego z'ibanze bose barakize ariko twebwe tugaterwa impungenge n'uburyo inzego z'ubuyobozi zimenye ikibazo zikanageraho cyabereye ariko ntihagire umwanzuro ufatwa wo kurenganura umuntu ni ukuvuga ngo ku itariki 9 inteko y'abaturage iyo umudugudu yateraniye mu rugo hakorwa raporo irakorwa ijya ku kagari raporo ijyanwa ku murenge ku itariki 14 igaragaza amakimbirane ari mu rugo n'ibibazo bagirana kuva icyo gihe nta cyegeze gikorwa ngo uyu mugabo abe yabona ubutabera abone uburenganzira mu rugo rwe nijoro nka saa moya yatatse turankurura duhuriye dusanga barimo baramukubita umugore muteraniyeho n'abana barimo baramuhondagura abana bakubita amasafuriya mu mutwe amabase ubwo turamukiza bahita biruka bikingira mu nzu duhamagara inzego z'ibanze irondo riraza n'umuyobozi w'umudugudu araza baravuga ngo agomba kumutwara bakamujyana ubwo bamutwaye baramujyana twavuye ibyo bibazo twabivuyemo saa saba z'ijoro ubwo dutunguwe no mu gitondo rero kumva batubwira ngo yageze ngo mu nzira ngo arirwaza ngo aragaruka twibaza umuntu yahohotewe ibimenyetso birahari abatabaye barahari umuntu ntakurikiranwa amategeko agira bareba amategeko agira barenganura n'abarenganya ni iki mukeka cyangwa kibyishimba ko uyu mugore akomeje gukorera ihohotera uyu mugabo ariko akaba adafatwa ngo abere ni iki byihisha inyuma ni imbaraga umuntu atazi uyu mugore akoresha agakoresha inzego z'ibanze akazirindagiza nk'ubu ngubu ibibazo byabaye nijoro
ntibegeze baza ngo bakemure ikibazo kandi bazi ko abantu isaha n'isaha bamwica. Twe nk'abaturage rero tukaba dufite impungenge z'uko uyu mugabo yagira ikintu aba ugasanga twebwe tugiye twagira ikibazo cyangwa bamwica ugasanga inzego z'ibanze nibwo zigeze zahaguruka kandi ikibazo bakimaranye imyaka raporo barazifite ariko nta kintu bakora ngo uyu mugabo abe yabo. Ubu ntiyanyura hano muri salo, naho muje kunyura hano muri salo anyura mu gikari, afite icyumba bamuhaye araramo hari inyuma arahaha ariko ntarya, arya resitora ntabwo arya iwe mu rugo iburyo yabihashye. Ibyo byose ni ibintu bizwi, ibyo byose byakorewe raporo, ariko uyu mugabo nta burenganzira abona. Natwe nk'abaturage rero duturanye nawe tubona ni akarengane akorerwa, ntiyicarubozo, ntihohoterwa rishingiye ku bintu utamenya ibyo ari byo, ariko turasaba ko yahabwa ubutabera. Natwe abaturage ntabwo dutekanye, nta mutekano dufite kubw'uko umuturanyi wacu agira ibibazo, ntabwo twaraye dusinziriye, niko bihora buri gihe. Kuba noneho iyo umugore akora ibihohoterwa n'umugabo byumvikana cyane, ariko umugore yakora ibihohotera umugabo bikaba bidahabwa agaciro cyane. Kuri we nk'umuturage ubyakira gute, ubona akagombye kuba hakorwa iki muri rusange? Ikintu cyagombye kuba cyakorwa ni uko abayobozi b'inzego z'ibanze n'iza ribu n'iz'umurenge bajya bakira ihohoterwa kimwe bakabifata kimwe, kuko iyo umugore agiye avuga ati umugabo arankubise ako kanya imodoka ihita iza ikamutwara, ariko umugabo kumva nk'uyu mugabo yagiye mu nteko y'abaturage irimo gitifu w'umurenge arahaguruka avuga ikibazo cye cy'uko nahohoterwa n'umugore n'abana bakamuteranaho bakamukubita, inteko y'abaturage yateranye. Ariko ibaza ikintu yavugiye mu nteko y'abaturage irimo na egizegitifu y'umurenge, ntibahaguruke ngo bakemure iki kibazo cyangwa bagikurikirane. Ibyo ntibigaragara rero ukuntu inzego ubwazo ziravangura, ntabwo zifata ihohoterwa ku buryo bungana hagati y'umugabo n'umugore. Babishyiramo imbaraga rero niba umugabo avuze ko ahohoterwa, nawe ikibazo cye gikurikiranwe ahabwa ubutabera nk'uko umugore abuhabwa. Ni ukudusebya nk'abamama, ni ukudusebya twe byaratuyobeye, ni ukudusebya cyane ko umugabo yarenganurwa. Ntabwo umugabo narenganurwe rwose, natwe bimaze igihe kinini. Nge nabanje kubyumva hashize, urabona batuye n'inyuma rega n'icyabera hano, nanu wacyuye batuye hano, twebwe tubyumva ari nk'umuntu haciye atabaza ngo no kugira ngo abantu babyumve simbizi. Ubundi twabonaga umugabo aje kutubyutsa ati nimurebe uko bangize banize, ubundi yari afitwe n'uru rugo rw'aha hano. Noneho byageze aho n'uno mugore nawe batesha umutwe, ubugerwa nabo barahunga bajya kugura ahandi basigama apangaye, ariko umumama aje akabibabwira ho birarenze. Yarabitubwiraga ati bamunize bagize bate, tukabanza kuvuga ngo ni ugukabya, tukumva ko nta mugore wanika umugabo. Ukuntu byagenze hari nka saa moya umugabo yari atashye, amaze gutaha ubwo ngo yari amaze iminsi atahaba, yaragiye gusura abavandimwe, arangije atake nka saa moya ngo umugore abaza umugabo ati ugarutse gukora iki ko wari waragiye? Ndetse ko naragiye gusura abavandimwe, hari ahandi hantu naragiye. Ubwo ngo haba amuteye sentiri arara musubiza mukubisa hari hasi, noneho afite icyumba araramo ubundi ntagarara n'umugore we. Arangije ngo bamushyira mu cyumba umugabo, umugore aramuniga n'umwana, afite abakobwa babiri bakuru bose baramuniga. Noneho kubera ko ibi byuma biba biri gusakuza, noneho arasakuza arasakuza, abantu batuye hano haruguru niho bamwumvishije bwa mbere baza kuduhuruza. Ubundi umugore maze yitwa nde? Umugore we yitwa Mama Rusi, nicyo cyose naryenze. Nyirahimana Charlotte. Kuba ibyo yakoze namwe nk'ababyeyi mubyakira mute? Byatubabaje, ariko ikintu cyatubabaje cyane kiruta ibindi bintu byose ni ukugira ngo umuntu w'umugore abwire umwana we ngo nafate amabyasa ya kandi, bakamufata ubugabo bwe bakabukanda, bakamukanda amabya. Kandi abakobwa ni inkumi bakwiye gushaka pe. Icyo ni cyo kintu cyamabaje cy'indengakamere, kugira ngo umuntu w'umugore afate ubugabo bw'umugabo bw'abukande ariko abana be bavuye. Mwe nk'ababyeyi noneho mubyakira mute muri rusange? Biratubabaza cyane, twumva rwose mwamurenganura ibi bintu rwose, mukare ukuntu mubigenza uyu mugabo agahabwa uburenganzira bwe rwose. Kuba noneho umugabo yahohoteye umugore byumvikana cyane, ariko umugore yahohotera umugabo ukaba bidahabwa agaciro, kuri mwe nk'ababyeyi noneho mubyakira gute? Twebwe rero ni ukuvuga ngo ubundi agaciro iyo umugore ahohotewe barihuta cyane, ubuyobozi burabyihutirwa, ariko umugabo ntabwo abiha agaciro rwose. Uremeza ko abagabo bahohoterwa ariko ntibabihutirwa rwose? Barahohoterwa ariko nk'ubu ngubu njyewe mvugije induru gato cyane, n'umugabo aranyishe ahita abaza
ariko nago bavuga ko umugore yikoraga hohotera umuntu w'umugabo babyaranye byanyanya abana 9 ibaze inshuro 9 nuko vuga ngo rero niba umugabo hohotera umugabo we muri ubwo buryo nkamwe nkamwe babayobozi babanyamakuru mugomba kureba ukuntu mwaho mwarenganura no mugabo agahabwa uburenganzira bwe kuko biratubabaza ntitusinzira ntituryama turara duhagaze kubera uno mugore njye uko mbyakira njye nuko mbibona ibyo ntabonye ndi mutoyi mbibonye nshashe noneho njyewe rero ntangira kubimenya twayimenye kera ariko tukajya ngo ni ukubeshya ariko uyu mugabo yigeze kunsanga hepfo hari aho mba ndi n'uyu nguyu n'abandi bantu bahengaga ati muze njye kubera ku rwo nabonye azatwereka aho bamenye inyamahari yabahahiye yahashye mwabonye umugabo uhaha akazana amahaho mu rugo noneho bakajya kuyamena ubwo rero tukumva ngo yamuneze hari nubwo ngo yari agiye kuyahura hariyo haruguru mu byuma ibyo ayo makuru tukayumva noneho kubera ko hano hari ibiti ariko turaturanye hano hirya nuko nimugoroba rero tujya kuba twemeje uruzirabuze ariko ngo umugabo yari yaragiye aho yagiye ntuhambaze niba ari iwabo niba yari ahunze simbizi noneho aje niba rero aha ngaha ngo ntibatuma ahanyura akayira kanaka inzira nyuramo murumva akaba mu gikari akarara kumbagurika ari umugabo nyir'urugo nta hantu byabaye muzi ko umugabo yakubitaga umugore agahunga kuba noneho umugabo yahohotewe n'umugore bidahabwa agaciro cyane nk'uko umugore ahabwa yewe nyagasani we kuri wowe ubyakira gute noneho yewe uko mbyakira ni uko mbibona umugabo bamwise ni urubozo kuko ntabwo byoroshye sinigeze nabibona sinigeze mbona aho umugore n'abana bafata umuntu w'umugabo bakamukubita ari nyir'urugo ari abana yarababyaye icyo twasaba ni uko bafata umugore bakamushyira ukwe n'umugabo bakamushyira ukwe byantangaje nkigera hano inje umwana w'umukobwa aratinyuka abwira se ati uravuga wambwe batari bagufunga urashinyika batari bagufunga umwana w'umukobwa wiga mu wa gatandatu ubwo bari bamukubise bamuciye ibisebe bagize bati kandi si n'ubwa kabiri hari n'ubuyobozi bwaje hano babwira umugore ati wowe reba kuntu ubu uri kugira umugabo wawe umuteza abana ubundi icyo umuhora ni iki ibaze kugira ngo umuntu w'umugabo ahahe inyama namwe aguhe inyama mu gihe niba umugore ataziriye yazitekera abana bakazirya ubwo rero njyewe numva yuko uyu mugabo mwamurenganura umugore agafata ibye n'umugabo agafata ibye kuba none inzego z'ibanze zikomeje kugenda biguru intege muri iki kibazo urabona isaha ku isaha uyu mugabo adashobora kuba yasiga ubuzima ahangaha bagomba kumwica bageze naho babaza umwana baramubaza ati uyu ntabwo ari so umwana ahita asubiza abayobozi bari bahari n'abaturage ati ngewe ntabwo namenya data wambyaye mama wambyaye niwe uzi data wambyaye ibaze kugira ngo uwo mwana asubize abantu nk'abo ngabo bivuga ngo rero ni intekerezo nyine yabashyizemo kugira ngo bazice ise n'ingengabitekerezo nyirabukwe yigeze aza hano amari kuza aravuga ngo byarambabaje kuba narashyingiye ijambo umutwa ubu uri kumva n'ingengabitekerezo iki ituruka kwa nyirabukwe icyo bakayizana n'ubuyobozi bwari buhari ati byarambabaje kuba narashyingiye umutwa bivuge ngo rero uyu mubyeyi afite ingengabitekerezo ni nayo mpamvu mwafatiye umusaza mukamuhirye n'umugore mukamuhirye buri muntu agacuka n'undi agacuka mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru twashatse kuvugana na Habimana Charlotte washakanye na Habyarimana bakanabyarana imbyaro 10 ariko yirinze kugira icyo adutangariza ahubwo avuga ko ibi nibijya hanze ngo arajya n'itangazamakuru mu nkiko ibi kandi byanashimangiwe n'abana be nabo baruciye bararumira birinda kugira icyo batangaza Mbutabera umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya havuga uzigasharire mu ijwi rye avuga ko kino kibazo atarakizi ngo ariko bagiye kugikurikirana mu maguru mashya ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu
Uyu mugore yari yamaze gukuramo ke karenge ndetse n'abana be mu gihe abaturage bavuga ko ibi byakagombye gukurikiranwa ndetse aba bakorera uyu mugabo bakaba babiryozwa. Ikibazo cy'abagabo bakomeje guhondagurwa n'abagore bishakiye ntabwo cyumvikanye muri uyu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo gusa kuko tenerutse kugaragara mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ibyo abaturage bavuga ko ibi byakagombye gukurikiranwa aba bagore bakomeje guhondagura abagabo babo bakaba baganirizwa cyangwa se bakaba bashyikirizwa ubutabera. Ni inkuru yarimo ingabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.